kutugirira. Turagushimira mwami Imana ko wemeye ko buri muntu wese uri hano agera hano. Komeza ubane natwe duciye bugufi imitima yacu ibibutaka buzima. Umutima wa buri muntu wese ndawusengeye kugira ngo mwami Imana usukemo inyota no kumva icyo ushaka kuvugana natwe. Umugaragu wawe mwami Imana nkuko usanzwe umukoresha ukomeze kumukoresha kurushaho mu izina rya Yesu Kristo. Tugumye guhabwa umugisha nawe mu ijambo ryawe ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze dushima. Amen. Yesu ashimwe. Imana ibahe umugisha kubwo kugaruka, kandi n'ababonetse bwa mbere nabo Imana ibahe umugisha kuko mwemeye kuza, kandi turiringira ko Imana igiye kuvugana natwe kucyo yaduteguriye kuri uyu mugoroba. Kadufate Bibiliya zacu dusome amagambo twatangiriyeho ari muri Yesaya 61. Turasoma umurongo wa mbere tugeze ku wa gatatu. Yesaya 61 umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Hanyuma ndaza kubabwira andi magambo tuza kugenda twongeraho uko tugenda twiga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarera bose. Yantumye no gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahereko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Imana yacu ishimwe cyane. Buriya hari indwara yindi turwaye nk'abakirisitu yitwa guca amazi ijambo ry'Imana. Nk'ubu nibaza ibindi bintu nkwiye kongeraho hejuru y'aya magambo nkumva simbyumva. Niba Yesu yivugiye ibi, ni iki nkwiye kongeraho? Kitari ukuvuga ngo mbese ibi bintu yabinkozemo, mbese ibi bintu ari kubinkoramo, mbese ibi bintu namwemerera akabinkoramo. Yesu ashimwe. Kuko aya magambo ubwayo yari ihagije. Ndagira ngo nongere nyasome, ugende wumva buri murongo, ubihuze n'ibyo twavuze ku munsi w'ejo, ubihuze n'ibyo twavuze ku munsi wa mbere, hanyuma ubihuze n'ubuzima bwawe. Wibaze ngo ese jye ndi muri aba Yesu yatumweho, ndi mubo Yesu yasigiwe? Uyu munsi ntago nza kuvuga ibintu byinshi cyane, ariko ndagira ngo tuze gufata umwanya uhagije wo gusenga. Ugira icyo ubwira Imana yawe, ugira ibyo uganira n'Imana yawe, ugira icyo urespondinga, ugira icyo ubwira Imana nyuma y'ibyo imaze igihe itubwira, ndetse n'ibindi izatubwira mu gihe kiri imbere. Kanongere nyasome, ariko ntuyumve nkaho ari jye uri kuyasoma. Wumve ko ari Yesu uri kuyakubwira. Ntabwo ari ayanjye. Jye sinagira icyo nshobora, jye sinagira icyo ngumarira muri ibi byose birahangaha. Nta n'undi mwana w'umuntu wagira icyo akumarira mu bivugwa ahangaha, ariko uwo Yesu arabishoboye nk'uko tugiye kubibona mu ijambo rye. Umva ya magambo twongereye tuyasoma. Ni Yesu uvuga, sirambere uvuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe,
no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. Yantumye no gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahereko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Mana, duciye bugufi dusaba Mwuka Wera ngo uzusobanura aya magambo, uyagira yacu, ntaba amagambo y'umwana w'umuntu, ntaba amagambo yo kudushyushya, kudutera igipindi, ariko aba amagambo aza guhindura ubuzima bwacu. Ngwino tugire neza, ngwino tuyobore, ngwino dufashe. Mwami, igihe ugiye kuvuga, reka nshishwe bugufi wowe ushyirwe hejuru, mbure wowe ugaragare kandi wibwirire ubwoko bwawe. Mwami, reka ukore beyond my preparation, ukore ibirenze ibyo jye nateguye, ahubwo Mwami icyo wifuza aba ari cyo kiba. Ubwami bwawe buze, ibyo ushaka muri uyu mugoroba aba ari byo bivugirwa aha, aba ari byo bikorerwa aha, aba ari byo bigaragara aha ngaha. Mwuka Wera, have your way, mu izina rya Yesu, amen. Ku munsi wa mbere dutangira twavuze kuri aya magambo, ndetse tugerageza gusubiza ibibazo bibiri. Ikivuga ngo ese byari ngombwa ko Yesu aza atumwa n'Imana kuza gukora uyu murimo mu buzima bw'abantu? Ibyo twagerageje kubisubiza mu buryo butandukanye, ntaza kugarukaho. Dusanga nta wundi muntu wari ufite ubushobozi, nta wundi wari ushoboye kutubatura, kuko twebwe twari twarishyize ahabi, twari twaracumuye, twari twaritandukanyije n'Imana. Satani yadutwazaga igitugu, Satani yadukoreraga ibintu byinshi bitandukanye, ariko Imana ngo kuko ari umutunzi w'imbabazi ituzurana na Kristo Yesu, nkuko ijambo ry'Imana ryabitubwiye. Ikindi twaganiriyeho ku munsi wa mbere, twagerageje kwibaza ngo ese ibi byaba bifite aho bihuriye n'ubuzima bwanjye? Twabaye nk'ababishotoraho gatoya, turavuga ngo kubera iki? Kubera ko twese, waba uri mico myiza, waba uri ingeso nziza, waba uri wa wundi abantu bose bareba bakavuga bati rwose uyu nguyu we nta kibazo cye, nawe wavukiye munsi y'ubutware bwa Satani. Kandi iyo uvukiye munsi y'ubutware bwa Satani, ibyo aguha ni bya bindi nawe afite, ni kwa kukugirira nabi, ni kwa kwangirika, ni bwa bubata, ni ukuhinduka imbohe, ni ukukomereka mu buryo butandukanye. Ku munsi w'ejo twagerageje kujya ku kibazo cya kabiri twaganiriyeho ku munsi wa mbere. Turavuga ngo ese Satani yaba bigeraho gute? Twabonye uburyo butandukanye Satani yangiza ubuzima bwacu, twabonye uburyo butandukanye adukomeretsa mu buryo butandukanye, ariko Imana ishimwe yuko twasoje tuvuga ngo Imana ishimwe ko Yesu yaje kugira ngo atugirire neza. Imana ishimwe cyane, haleluya. Karibu mushumba, nguruta kwise umushyitsi ntago ari urwawe, urisanga ariko karibu. Imana ibahe umugisha. Ijambo ry'Imana rero twarebye ku munsi w'ejo byaratubwiye ngo umwanzi burya ntabwo aje kugusura, abaje afite ibintu bitatu bimugenza mu buzima bwawe. Dusanga n'ukwica, dusanga n'ukwiba, dusanga ni no kurimbura. Ko numwemerera azakurimbura, numwemerera azakwica, numwemerera azagira byinshi akwiba, ubu hari ariko usa n'udahari. Imana itugire neza. Twasoje tuvuga ngo ese uyu munsi turaza kuganira kuki? Ikintu ngiye gutindaho ni ukuvuga ngo mbese Yesu ashoboye nanjye kunkiza? Kuko gukomereka byo twarabibonye, kuba imbata byo twarabibonye, ariko se Yesu ashoboye kunkiza? Ariko se Yesu afite ubwo butware? Igisubizo cya mbere twakibonye muri aya magambo tumaze gusoma, aho yavuze ngo yes, ubutware ndabufite. Ikibumpesha ni ikihe? Nuko umwuka w'Umwami Imana ari kuri jyewe. Haleluya.
nuko umwuka w'umwami Imana ari kuri jyewe. Kandi si icyo gusa, ntabwo ari umwuka undiho gusa, mfite no gusigirwa ibyo ngibyo wifuza ko ngukorera mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ku munsi wa mbere twaravuze ngo dukunda anointing, ariko rimwe na rimwe iyo anointing idafite ikintu ije kumara. Ariko Yesu we mu byo yasigiwe yaduhaye urutonde rwabyo. Aravuga ngo dore ikintu cyatumye Imana insiga, dore ikintu cyatumye Imana ingirira neza, dore ikintu cyatumye Imana insukaho umwuka wayo. Yarabirondoye nk'uko tumaze kubisoma. Icyo rero kikatwemeza ngo yego, Yesu ashoboye kudukiza, Yesu ashoboye kutubatura. Ndagira ngo nongere nsome ariya magambo ya Yesaya 61 kugira ngo ubanze uyahuze n'ubuzima bwawe. Wibaze ngo muri ibi bintu Yesu yasigiwe, muri ibi bintu umwuka w'Imana yagiriye kuri Yesu, hari aho nanjye nabamuriye nabyo, kugira ngo wumve. Kuko nk'uko nababwiye hari amagambo aba yisobanura bitari ngombwa ko twongeraho ibindi byinshi. Twongere dusome ya magambo. Yesu yasigiwe iki? Yesu yahamagariwe iki? Yesu ni ibiki ashoboye gukora mu buzima bwawe? Umva Yesaya 61 yaje kugarukaho muri Luka mu gice cya 4. Umva uko yabivuze. Yaravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, ngo kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Narababwiye ku munsi wa mbere ngo aba bagwaneza verisiyo zimwe na zimwe zibita ngo ni abantu bari marere cyangwa se bari miserable, ba abantu bashenjaguritse, ba abantu babaye intere. Abo ngabo Yesu yaje kubabwira ubutumwa bwiza. Imana ishimwe cyane ko ibyo yabisigiwe, akaba atari ibintu tumwingingira, akaba atari ibintu tumukekaho, ahubwo ari ibintu afite amavuta yabyo yo kudukiza. Imana ishimwe cyane. Ikindi cya kabiri ngo yasigiwe kandi afite umwuka w'Imana gukora, ngo ni no kuvura abafite imvune mu mutima. Imana ishimwe cyane. Ejo twabaye nk'abavuga imvune zo mu mutima, tuvuga ibidukomeretsa ibyo ari byo. Dusanga bamwe twanakomeretse tutaranavuka, dusanga abandi twakomeretse tukiri mu nda za ba mama, dusanga abandi twakomeretse tuvutse batasi nahinze ko byibuze ari n'umuhungu. Wagira ngo ntiwabyumvise, ariko umwuka muntu wawe, your human spirit, uri we nyakuri, yarahari, yarabyumvise. Kandi uyu munsi bishobora kuba ari byo bigutera kwitwara uko witwara, kubera gusa imvune zo mu mutima. Ikibazo rero si uko ufite imvune zo mu mutima. Ikibazo, ese wamenye ko hari uwazi kuruhura? Ese wamenye ko hari uwazi gukiza? Ese wamenye ko hari uwakuruhura? Icyo ni ikindi cyazanye umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo aturuhure twebwe dufite imvune mu mutima. Ngo ikindi, ngo ni no kumenyesha imbohe ko zibohowe. Hanyuma ngo igikurikira, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Atangaza ko freedom yabonetse. Yarangiza akanavuga ati n'umuryango urakinguye. Dore ntabwo mbitangaza gusa, umuryango urakinguye, ushobora gusohoka muri gereza urimo. Ariko hari ikintu nkuko nabivuze ku wa mbere atazagukorera. Ntazagusohora muri gereza ku ngufu. Ibaze bagukinguriye, ejo bundi hari abantu barekuye kubera ko bitwaye neza muri gereza. Barangiza bakavuga bati rero itangazo, inama y'abaminisitiri yemeje ko abantu runaka bataha. Yewe barangiza umucungagereza akakingura ati abari kuri uru rutonde mwemerewe gusohoka. Wowe ukicaramo ukavuga uti aha ntawamenya, wasanga atari byo, ntawamenya, buriya se birashoboka. Mbega agahinda leta y'u Rwanda yagira kubw'uko yagufunguriye umuryango ngo usohoke. Ntiyagukinguriye gusa, yabitangaje, irangije iranagukinguriye, nahaweho gusohoka. Ngiki icyo Yesu ashobora kugukorera, ngiki icyo Yesu aje gukora mu buzima bwawe, ariko ntazigera kuvanamo ku ngufu. Benshi turi urubyiruko, buriya kubohoka kuri pornography birashoboka, buriya kubohoka kuri masturbation birashoboka, buriya kubohoka ku itabi birashoboka, buriya kubohoka kuri cya kintu ujya kubitaho hagati mukavuga uti wakinyiza. Yewe najya naba umukristo muzima, Yesu we yaje kukubwira ngo umuryango urakinguye,
ariko kandi ndanatangaza ko nkubohoye. Mbese wabyemera? Mbese wakwemera gusohoka? The ball is on your side. Umupira uri mu kibuga cyawe. Nahawe ho kwemera gusohoka cyangwa se ho kutemera gusohoka. N'ibindi byinshi bigenda biboha. Hanyuma ikindi kiri ku murongo wa 2 ngo kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Hari uwicaye ahakubita agatima akavuga ati ubuse ko Imana ibabarira nanjye yambabarira. Muvandi, turacyari muri wa mwaka w'imbabazi. Turacyari muri wa mwaka w'imbabazi. Ariko ibuka ko hari n'umunsi Imana izahorera mw'inzira. Ngo ibyo nabyo Yesu yaje kubitangaza. Hari umunsi w'imanza. Hari umunsi twese tuzarenguka imbere y'intebe ye. Tukamurikira Imana ibyo twakoze. Ariko uyu munsi Yesu, Imana Data, Imana Mwuka baracicaye ku ntebe y'imbabazi. Mbese wamwemerera ukakira imbabazi ze? Nibwirire umuntu ushobora kuba uri hano, urabizi ko hari ikintu wakoze kibi, kibabaza umutima wawe, kibabaza umutima w'ababyeyi n'abakurera, ndetse warakihaniye, ariko uyu munsi uracyafite umutima ugucira urubanza. Buri gihe iyo ugiye imbere y'Imana nicyo uheraho, Mana we mbabarira cya kintu, kandi warakihaniye. Ariko Yesu aragira ngo agutangarize ikintu kimwe: turi mu mwaka w'imbabazi. Imbabazi z'Uwiteka mbese wazakira? Ibyo ndabigarukaho umukanya. Ukeneye kwibabarira, ukarekeraho kwicira urubanza. Niba warihannye by'ukuri, apana bya bindi byacu byo gutekinika, niba warabivanye ku mutima, emera ko Imana yakwakiriye, emera ko Imana yakubabariye. Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 9. Imana ishimwe ko umurongo uba muri Bibiliya. Ubundi nta mukristo wakabaye ariho, kuko twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Ariko Yohana wa mbere igice cya mbere umurongo wa 9 akavuga ngo nitwatura ibyaha byacu, ngo iyo Mana niyo kwizerwa, ikiranukira kutubabarira no kutwezaho gukiranirwa kose, kubera ko Imana yacu ni Imana y'imbabazi. Imana ishimwe cyane. Ikindi ijambo ry'Imana rivuga ngo ni gutangariza abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, ngo ariko n'umunsi Imana yacu izahorera mw'inzira. Kari akantu gakurikira kandi ndagakunda cyane. Naranakababwiye ku munsi wa mbere ngo no guhoza abarira bose. Imana ishimwe ko batavuze ngo bamwe na bamwe, bakavuga bose. Nanjye nkibonamo, nawe ukwiye kwibonamo icyakuriza cyose, icyaba kikuriza cyose. Ubwire Yesu ngo niba waraje gukiza abarira bose, uzi ko nanjye ndi muri uwo mubare. Nanjye uyu munsi wampoza, nanjye uyu munsi wankiza, nanjye uyu munsi wangira uwo wagambiriye. Hanyuma murongo wa 3 ngo yantumye gushyiriraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, ngo kugira ngo bahereko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Umva ikintu nashaka kukubwira muri aya magambo. Buriya ikibazo ntabwo ari ibyo wanyuzemo. Ikibazo si n'ibyo ushobora kuba uri kunyuramo. Ikibazo ni icyo uri kubikoraho. Muribuka bya bindi twavuze ejo? Aho wavukiye si cyo kibazo kuko nta nicyo wabikoraho, ntabwo wahindura aho wavukiye. Ariko icyo aho wavukiye ingaruka hari kukugiraho, uri kubikoraho iki? Ko Yesu wagutangarije ibyo ashoboye, wowe ugiye kubikoraho iki? Aho niho ruzingiye, aho niho hari ikibazo. Kambibwirire bene data, buriya hari igihe twumva Imana ivuze amagambo nk'aya tukagira ngo nuko nyine ni ibintu tugomba gukora bya gikristo. Ariko Imana hari umugambi. Murabyibuka ibyo ejo twavuze? Hari umugambi muremure gufiteho, kandi ntabwo yifuza kuwuhomba. Ntabwo yifuza kuwuhomba ngo nuko wakomeretse.
ntabwo ngo yifuza kuwuhomba ngo nuko waboshywe na porunogarafi. Ntabwo yifuza kuwuhomba ngo nuko wabuze ababyeyi. Ntabwo yifuza kuwuhomba ngo nuko bakubenze cyangwa se nawe ukaba warabenze. Ntabwo yifuza kuwuhomba kuko uko byakugendekeye byose kugera uyu munsi, ku mugambi w'Imana ku buzima bwawe nta n'inyota n'imwe irahinduka. Umugambi Imana yari igufiteho mbere y'iremwa ry'ijuru n'isi, bya bindi Imana yagambiriye kera, nta na kimwe kirahinduka. Ariko nyamara bamwe burya tugendera mu mugambi w'Imana tukawugenderamo turi ba kajuriti. Hari ubu ari nk'umuntu wari wagira nk'ibuye rikinjira mu rukweto, ubundi bakakubwira bati rero ihute tugende. Iyo induru ziravuga, ukajya ugenda ugira utya, ukajya ugenda ugira utya. Ibingibi mbizi cyane kuko ngaruka mu Rwanda muri 1997 twaje inkweto tutakibuka uko bimeze. Ubu ngubu murambona nambaye inkweto nahatsapye meze ukuntu, ariko siko naje. Ntabwo ibyo njya mbyibagirwa. Ndibuka umunsi nicaye ndambije kuri komini kera zikibaho, icyo gihe zari zijyana. Ndambije ntegereje ko banshyira mu bitabo by'abatahutse bavuye tingitingi. Bavandimwe, n'ubu ndacyabyumva, hari ukuntu ngeraho nkabyumva. Ibirenge byari byarashize, ugenda uhengetse gutya. Ndibuka umugabo umwe kera wigeze aba inshuti na papa, yadutambutseho aduha 1500 cy'amanyarwanda. Tureba ikintu turi bukoresha ayo mafaranga, tuguramo ibyo kurya, tuguramo n'umuguru umwe wa kamambiri. Turangije umwaka ugenzaho iminota 20, ugahereza undi nawe akagenzaho iminota 20 kugira ngo ubashe kuruhura ibirenge byatobaguritse. Umva icyo nshaka kukubwira. Uzi ko n'icyo gihe ibirenge byari bimeze gutya, Imana yari izi ko ikeneye umuvuga butumwa wa 2018. Ntabwo umugambi w'Imana ku buzima bwanjye wahinduwe nuko nagiye tingitingi, wahinduwe nuko nagarutse ibirenge byatobotse. Ahubwo umunsi namenye ryabanga ejo twavuze ryo kwinjira muri Kristo Yesu, Imana yaravuze iti noneho uraje urabonetse, reka tugendane. Ariko uwo munsi ntabwo ari w'ibintu byarangiriyeho. Se ko ngiye kubabwira byinshi kandi uyu munsi nari navuze ngo ndavuga bike dusenga. Umva, uzi ko nakijijwe ngakizwa nk'umuhutu. Gukizwa nk'umuhutu murabizi, hahandi umenya abo muvugana, kajya ubanza ugatera akajisho, ugatera icyumvirizo. Nimuzi uko mwaneye icyumvirizo ejo? Nimubizi uko mwabigenje ejo? Ukabanza ugatera icyumvirizo ukavuga uti ndavugana nande, buriya mushiki wanjye buriya nitwaba duhujera, bite mushiki wanjye buriya Ferdi nawe niyegere hirya. Wahura na Ferdi nawe haleluya Imana ishi, wajya hirya turakizi, kirakitwishemo cyagize ngo nitubize. Uko nugukizwa mbabwira ngo hari igihe dukizwa ariko tutarahinduka ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Ukaba ukijijwe si uko ibyaha byawe bitababariwe, ukaba ukijijwe si uko utageze ku musaraba, ariko ikibazo kikaba ari uko utaremerera Yesu gukora uyu murimo muri wowe kugira ngo aguhindure igiti cyo gukiranuka cyatewe n'Uwiteka ngo kimuheshe icyubahiro. Bavandimwe, buriya ibikomere bijya bikuzunza bikakwahagiza ukajya wahagira. Umunsi umwe umututsi yarambwiye ngo acumbikire. Aho kandi ndabazi ubwo namwe bya bindi byanyu murabizanye. Ubwo ni igikomere kiri kunzunza. Undi munsi undi arambwira ngo Imana yamutumye ngo turarane veye dusenga. Turi babiri gusa 98. Abacengezi bara. Ubu uyu muntu wabizanye gute? Kubera iki? Igikomere kiri kunzunza. Ntabwo nashoboraga guhinduka igiti cyo gukiranuka cyatewe n'Uwiteka ntaragira ibyo nemerera Yesu gukora mu mutima wanjye. Kambibwire, nababwiye ibyo iwacu mu rugo, ibyuko navutse data na mama batabyemeranyijeho. Data ambwira turuwa nyoko, sanga nyoko. Ndibuka njya muri segonderi yanze kundihira, abishaka afite amafaranga, aravuga ati sinkurira,
ubu ntabwo ari ukumuca amazi kubera ko ni inshuti yanjye, ubu yarakijijwe naramubabariye, ubu turi inshuti, nijye mwana yizera. Iyo ashaka ko abandi bagira icyo bamenya aravuga umbwirire bene so ibi n'ibi, kandi nari uwande nari uwa mama. Kubera iki? Kuko Yesu yangize igiti cyo gukiranuka cyatewe nawe, mbasha kubabarira umubyeyi wanjye. Ariko uzi ukuntu cyajyaga kinzunza, twaba tuganira na mwene data, umujinya ntashoboye gutura papa wose nkawutura uyu. Twaba tuganira nkamusubizanya ikoco, twaba tuganira nkamukubita ikijambo. Ndibuka nigeze nkora, enda Fred nashobora kubyibuka, icyo gihe nkora muri Jebe, ngira ngo na pastor nicyo gihe twahuye. Hari umuntu twakoranaga, umunsi umwe mubwira ijambo, nanjye ndavuga nti niba narageze ku irembo rirasukirwaho simbizi, niba nkijijwe simbizi. Kubera iki? Hari ibintu binyakamo hariya imbere, hari umujinya unyicayemo hariya imbere, hari ibikomere binyicayemo hariya imbere. Buriya abanyarwanda turavuga ngo umurenzaho wera ibijumba, ushobora kurenzaho ariko amaherezo bizapfupfunuka utabizi. Muzi ibintu bita ngo ingengabitekerezo ya jenoside, nababwiye ngo iwacu ni icyangugu. Burya ingengabitekerezo ikora nk'abantu bageze muri Nyungwe, iyo umuntu afite ikibazo cyo kuruka. Muzi ukuntu abigenza? Mugera muri Nyungwe kubera bizi agahita yisinziriza. Agashaka kwisinziriza akavuga ati jewe ndongera kuvuga tuyisohotse, akisinziriza. Hashira igihe ukajya ubona ukabona ari inyeganyeza buke buke kandi yabeshye ko asinziriye. Hashira akanya ukaza kubona ukabona ukabona ari kujya yigira atya, ukabona afunze umunwa nta nubwo ashaka kuvuga. Ukajya kubona ukabona aragiturikije. Uwo bitarabaho muri Nyungwe, ubwo nyine jewe w'icyangugu ndabizi. Dore n'ingengabitekerezo nuko nguko igipfupfunuka. Tumara umwaka, niyo mpamvu nashimye Imana muntumiye kuvuga kuri aya magambo bitari mu gihe cy'icyunamo. Tumara amezi 11 tumeze gutyo, twarisinzirije. Byagera mu kwa gatatu bakavuga bati tuzakora icyunamo, ukabona abantu batangiye kujya ngo bikagera mu kwa kane akajya mu biganiro, akajya yicara uko bavuga jenoside ukabona niyo mpamvu hanze biravugwa ngo tuzabwira abantu bayimire bayipfane. Ariko twebwe tuzi ijambo ry'Imana ntabwo ariko dukwiye kubigenza. Dukwiye kubarutsa ahubwo, ariko tukabarukiriza heza, aho bashobora kuruka bakabona. Buri ugira ibyago iyo urutse muri Nyungwe wagenze wenyine, nta wundi muntu ufite byibuze ngo aze kujya kurebera aho byagiye naho bitagiye. Kuko ubundi usohoka mu modoka uzi ngo wihanaguye byose, wahajya kureba ugasanga na hano birahari wowe kanyagwawe. Kubera iki? Kubera ko wagenze uri wenyine. Niyo mpamvu mbabwira bene data, turavuga ngo umurenzaho wera ibijumba, ariko ntabwo twawusaruriraho iminyago ijya mu ijuru. Ushobora kutubeshya ukatubeshya ahangaha. Nashimye worship team yanyu, ukagacapa muzuri sana. Ubundi twasohoka tugeze hariya ukabareba bose bagenda, ukihagararira nk'inkingi mbona bihita ukabareba ati nimugendesha mubujijwe n'iki? Mubujijwe n'iki kugenda? Umusego wawe akaba ari umenye ibyo uraramo. Hari abantu benshi bahagiye mu buzima ukagira ngo ni ikindi kibahagije. Ikibahagiza ari ibikomere byo mu mutima, ari bya bintu byose batemereye Yesu kugira ngo akore uwo murimo we mu mutima wawe. Kandi Yesu arabishoboye. Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 yavuze amagambo akomeye nifuza gusoma nkayahuza nandi, hanyuma nkababwira uko tugiye gusenga mu kanya kaza kuza. Matayo igice cyaho cya 11 umurongo waho wa 28 kugera ku murongo waho wa 30. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga. Matayo 11:28 kugera 30. Yesu yaratangaje, akora itangazo, arishyira kuri bose babireba. Umva uko yavuze: mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe
muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremerewe. None rero ikibazo mfitanye n'itorero, mfitanye natwe tuvuga ko dukijijwe, ubu niba tutemerera Kristo ngo abikore muri twebwe, wa muntu udakijijwe duturanye wazaruhuka ryari? Waso wanyu agahinda kagiye kuzatsinda mu nzu, uzamubwira ryari ko Yesu aruhura nawe utaramwemerera ngo akuruhure? Uzafasha abanyarwanda gukira gute nawe utari kwemerera Kristo ngo akuruhure? Kubera ko yaravuze ngo abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Nimuze munsange. Kambabwira ikintu nkundira Kristo. Abanyarwanda baravuze ngo ryabara uwariraye, ngo naho utararirara ngo azagaruka rirare. Yesu we rero yarariraye, ararizi, azi ibyo avuga, azi umubabaro, azi agahinda. Yesaya 53 hafite ukuntu hamuvuga hakamusobanura neza. 53 uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku wa 5, nubwo wasoma icyo gice cyose. Reka mvuga amwe mu magambo ari aho ngaho. Yesaya atangira icyo gice avuga ngo ninde wizeye ibyo twumvise, ngo mbese ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Ngo kubera iki turi kuvuga aya magambo? Ngo kuko uwo Yesu tuvuga ngo yakuriye imbere y'Imana nk'ikigejigeji n'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Bivuga iki? Bivuga ngo yakuze nk'igishyimbo cyameze kuri sima, nk'igishyimbo cyameze munsi ya sima, kiratobora ariko ukabona kirashururumbuka. Kubera iki? Ntabwo ari ahantu hakwiriye ho kumera ibishyimbo. Aho niho Yesu yavukiye, iyo niyo klima yakuriyemo. Hepfo bakavuga ngo ubwo twamubonaga ngo ntabwo yari afite ishusho nziza, ngo nta nubwo yari afite igikundiro byatuma tumwifuza. Hari akandi kantu bavuga ngira ngo abantu ba hano mwakumva cyane, ngo yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Sinzi niba iryo jambo mujya muryumva. Yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Iyo nshatse kubisobanura neza ndavuga ngo yari umuntu, mbese intimba twari utuntu twe, ubivuze mu kinyarwanda cy'iki gihe. Intimba byari ibintu bye, byari ibintu aryaho, byari ibintu amenyereye. Kandi urebye mu buzima bwe ibyo bintu nibyo yabaye. Ataravuka wagombaga kurongora nyina witwa Yosefu, ati mbiswara, ati singiye kujya mu byo ntazi. Ashaka kudivorusa nyina, kugira ngo wakuriye mu muryango wa divorushije namubwira ati uzi ko data yataye mama, uzi ko data atananze. Avuga ati ese ni ibyo mama, ngwino umbwire ukagira Imana we. Ndabizi kuko nanjye yo marayika adatabara Yosefu yari yaciyeho kandi kare kagiye ku. Imana ishimwe yuko Yesu azi imibabaro yacu. Haleluya. Uwo Yesu agiye kuvuka ntiyajya Faisal, ntiyajya na CHK. Uzi ko atanagiye no muri ya centre de santé muturanye cyangwa dispensaire, mu kiraro cy'inka. Ubusa abantu b'inyamijose babwira ikiraro cy'inka gute koko? Wenda biminembwe babyumva kuko bazi iki gisogororo kivu. Abo mu Mutara babyumva, ariko se umuntu w'inyamirambo musobanurira ikiraro cy'inka gute? Wari wakibona mu musore? Wari wabonaho inka kandeke kumubaza cyane. Ariko igisogororo, ibaze ubundi umubyeyi yabyaye biba bisaba ngo yitabweho, ariko we ngo yabuze naho harambika umusaya. Ahabonetse gusa ni mu kiraro cy'inka. Kugira ngo wavukiye mu buzinganjwira, natwe twavukiye za Kamatira. Hari igihe nyamvuga iwacu abantu bagaseka, ariko ndabyibuka ahantu hashobora gushira nk'amezi nk'abiri imodoka itarahanyura. Yahanyura abantu bose bakava mu ngo bakaza kureba bati byagenze gute iyo modoka igeze aha hantu bimeze bite, kugira ngo natwe nitumubwira ngo iyo tugeze i Kigali tukambuka umuhanda tubanje kureba ahantu hose, rimwe na rimwe twageramo hagati tukanasubira inyuma bakatureba ati bavuye bado wababonye babashenze. Burya biraturya. Nubwo ntuye Kicukiro ariko Nyamirambo yaranyuzuye da. Ariko Yesu aho waba waravukiye, circumstance waba waravutsemo zose,
ndagira ngo nkubwire ngo ashoboye kumva agahinda kawe, ashoboye kumva umubabaro wawe, kubera ko nawe yabinyuzemo arabizi. Nacitse ku icumu, muvandi nawe yaricitseho. Herode yatangije jenoside y'abana batageze imyaka 2, ati babarimbure bose bagende, nawe agenderemo. Biba ngombwa ko ahungira mu Egiputa, arokoka ku icumu rya jenoside y'abo bana, kugira ngo uwarokotse jenoside wese namubwira ati dore agahinda ko kuba ndi imfubyi ya jenoside, dore agahinda ko akubwira ati ati ndabyizi rwose, ngwino ubimbwire kandi ntabwo bikugora kunsobanura. Urabona iyo ugiye ukabwira umuntu w'umunyamahanga ukamubwira uti iwacu habaye jenoside, hari igihe akurera akavuga ngo undi se ndibuka mba muri Afrika y'Epfo, umuntu umwe yigeze ambaza ngo jenoside ni iki. Umuntu utazi jenoside ubabaho gute ko? Noneho wagerageza kumusobanura ngo mwaricanye hagati yanyu, ntibyari birenze kwicana, kubera ko ntabwo bimeze nk'ibyanyu bya apartheid n'ibindi byose. Kubwira umuntu utazi agahinda kawe utarigeze abinyuramo biragoye, ariko Yesu azi icyo kuba umurescape bivuze, kugira ngo numubwira agahinda kawe abashe kukumva. Arareba aravuga ati abanyarwanda ndabazi bazahunga, bamwe bazagenda 5 n'9, abandi bagende 60 na kangahe, abandi 73, n'abarambere bakurikire za tingitingi ya 94. Aravuga ati rero kugira ngo nabo bazatinyuke kumbwira ibikomere byo mu buhungiro, reka mbanze nanjye njyeho mu Egiputa, kugira ngo nibambwira mbashe kubyumva. Bavandimwe, nabaye impunzi imyaka 2 n'igice, ariko ubwo buzima Imana irakagira neza yabunkijije. Njya nibuka indirimbo abakongomana b'abazayirwa bajyaga baturirimbira, uwanyarwanda wote hatuwapende tena uwarudie kwao. Imyaka ibaye 20 na n'uyu munsi ndacyayumva mu matwi yanjye. Kandi igihe yari imyaka 2, ibaze noneho uwavukiyeyo, uwakuriyeyo. Hari igihe abantu bagira ngo ikibazo cy'ibikomere n'ibibazo n'ibya hagati y'abahutu n'abatutsi, n'iby'abasope n'abarescape n'abahutu noneho abaforomu bakagira ngo bo nta kibazo bafite. Umunsi umwe niganira n'umwe muri bo, ambwira naho agahinda kabo, ambera imfura, ahambwira ati reka nkubwira agahinda k'iwacu. Ati twebwe twavukiye mu nkambi yitwa harya niba ari na Kivara, ati tuvuyeyo tujya guhinga ahantu, ati twamaraga kweza abagande bati mwimuke hano, hatije itegeko rishya rivuga ngo ntimugikeneye gutura, mwimuke mujye gutura handi, imyaka muyisigaho mugende mutangire guhinga bushyashya. Ati twabikoze imyaka. Avuga nti umva rero nawe ukeneye kujya kuri wa musaraba wa Kristo akakuruhura, kubera ko ibyo bintu nutabikira, leta ikavuga ngo mujye mu midugudu, uzavuga ngo nayiraje igiye kumera nk'abaganda, utangire kurwanya leta biturutse ku gikomere gusa, ariko mu by'ukuri atari cyo leta yashakaga kuvuga. Niba avuga bati duture neza, uhita uvuga ati si ibi navuze, ndurwanirire bitangire. Kubera iki? Kubera ibikomere wifitiye mu mutima wawe. Kira rero kugira ngo duturane neza, emerera Yesu agukize background yawe yose, kubera ko arayizi muvandi, nawe yayinyuzemo arabizi. Utabantu barakwanze uzabo yari amaze gukiza amaso, abo bari ibirema akabahagurutsa bakagenda, abo bari bamugaye amaboko akabakiza, abari impumyi akabahumura, barangije bati arimo buriya ni abari batashoboraga kuvuga, arabakiza. Maze bajya mu giterane cyateguwe n'abafarisayo ndetse n'abatanga, bati nabambwe narabakijije. Uwakongera akababwira ati musubire mwese uko mwari mumeze. Uwamugambaniye ninde se? Wa wundi wahoraga bugufi witwa Yuda, yari yarizeye akabitsa amafaranga yose, uwo niwe wamugambaniye. Petero wa wundi wahoraga avuga ati no mu rupfu twajyana, uzi ukuntu yabigenje, cyakora yabaye intwari ntimukamutera amabuye. We bamuhingutsaga areba akaza akavuga ati ndabakurikira runono tu, barenga hariya nawe akabageza. Ariko buriya yabaye intwari, ntiwaba bamaze gukata ugutwi k'umuntu abantu bose babibonye ngo nurangiza ujya aho bari bari. Ariko umuje avuze ati wowe nturi umwe muri bo,
ati ni ukuri ararahira ati n'ibyo uvuze simbizi. Yanzwe n'abantu bose kugira ngo nawe numubwira yumve ibikomere bya. Yagaragujwe hagati. Ibaza umusore w'intarumikwa w'imyaka 33 bamugaritse kuri bose babireba hariya muri rompu, bamubambye. Tujya tureba amafilime n'amashusho bakamwambika urubindo. Umuromi iyo yakubambaga uko wavuye mu nda ya nyoko, nta n'akabindo. Ngaho ibaze rero, reba uwo twita umwami w'abantu, wa wundi wasize ubwiza bwe akaza muri iyi si, ahagaze hariya muri rompu yambaye ubusa. Abantu bose bari kujya bareba, abana n'abagore batambuka bati uyu si wa mugabo wari umaze guca ibintu muri quartier. Dore uko bigenza. Ariko ibyo byose yarabyihanganiye kugira ngo numubwira akababaro kawe abashe kugira icyo agikora. Yararenganye kugira ngo nawe uko warenganye numubwira byumve. Mbese ni icyo agusaba ngo ubashe kuba wamwemerera gukiza. Cyambere va kwizima wemere ko ufite ikibazo. Buri ikintu kitwishe nk'abanyarwanda ni ukurenzaho ngo umurenzaho wera ibijumba, ni ukubabahisha mu nda, ni ukubaba ngo hataka nyirubukozwemo naho nyirubuteruranwe n'akebo ngo ntiyirirwa ataka. Kurenzaho tukigira abanyoni nyinshi, tukigira twebwe nta kibazo dufite, tukigira abantu batuye mu ijuru, tukaza kureba WhatsApp gusa hano mu isi ni tugarura ku isi, ubundi twibera mu ijuru. Emera ko ufite ikibazo, emera hahandi wakomereke. N'abanyarwanda baravugaga ngo ujya gukira indwara arayirata. Emera ko ufite ikibazo, emera ko ufite ikibazo, ubwire Yesu ngo Yesu we ni wowe wenyine wantabara. Uzi ko ntashobora kugutabara, uzi ko pastor atagutabara, uzi ko umuyobozi w'urubyiruko atagutabara. Muri twese nta numwe wigeze ajya kumusaraba ku bwawe, ariko Yesu we yagiyeyo kugira ngo byumve, kugira ngo ukire, kugira ngo bature, kugira ngo ube bya bindi yagambiriye. Bavandimwe, ntiwumve ko icyo Imana ikugambiriyeho ari ukugira ngo wongere usinzire, uryame usinzire. Ntiwumve ko icyo Imana ikugambiriyeho ari ukugira ngo buke kabiri. Ikikugambiriyeho ni bya bindi yagutekerejeho mbere y'iremwa ry'ijuru n'isi. Irashaka ko uhinduka igiti cyo gukiranuka cyatewe nawe ngo kimuheshe icyubahiro. Kuko nutamwemerera ushobora kuba igiti ariko ushobora kutaba icyo gukiranuka, ushobora kutaba cya kindi Imana yateye. Nkunda Paulo. Bimwe mu bisunika gukorera Imana no gukora ibyo nkora n'amagambo Paulo yabwiye Timoteyo muri Timoteyo wa 2 igice cya 4 umurongo wa 6 kugera ku wa 8. Ku murongo wa 1 bayatangiye amubwira ati Timoteyo we, ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzacira imanza abazima n'abapfuye. Ngo ndagutongera ngo bigenze ute? Ubwiriza ubutumwa bwiza mu gihe gikwiriye no mu kidakwiriye, uhane uteshe, ukora umurimo wawe umubwiriza ubutumwa. Ngo kubera iki? Ngo mu gihe kigiye kuza abantu amatwi yabagiye kuba barya, bashaka bigwiriza bavuga butumwa bahuye n'irari rya. Ngo ariko woweho ukomeze ukora umurimo wawe umubwiriza butumwa. Amubwira indi mpamvu imuteye kumubwira ibyo, ngo kuko jyeweho maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, narinze ibyo kwizerwa, narwanye intambara nziza. Ngo hari ikintu kimwe gisigaye gusa, ngo ni ikamba ryo gukiranuka, iryo Yesu uwo mucamanza utabera azama kururya munsi. Ariko ikintu nkundira Paulo aravuga ati narambere wakamatsira agomba kumva ko nawe arimo, ahita ashyiraho virigire ngo ariko si jyewe gusa, ngo ni n'abandi bakunze kuboneka kwe bose. Niba hari ikintu kikwiye kugusunika no kuvuga ngo ubwo Yesu azaza nshaka kuzamureba, ndafite ipfunwe, ndafite ikizinga, ntamubwira ngo Yesu we nari kuba narakoze bya bindi byose wandemeye, ariko nawe warampemukiye unshyira mu Rwanda, nawe warampemukiye unshyira mu muryango w'Abahutu, nawe warampemukiye umvukishiriza mu muryango w'Abatutsi, warampemukiye jyewe sinamenye na papa. Oya,
ibyo byose yari abizi. Nicyo cyatumye yishyura ikiguzi cyabyo mbere y'uko anakurema, mbere y'uko unavuka, ajya ku musaraba kugira ngo ibyo bitazahinduka urwitwazo, ibyo bitazahinduka impamvu yatuma udasohoza umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Mwene data, ngahibaze nk'ukuntu pastor umurimo we wakoroha. Ubu abantu twese twicaye ahangaha twemereye Yesu agakora umurimo muri twebwe, tugahinduka ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka. Buri wese agahagarara mu mwanya we. Ariko uzarebe tumutesha umwanya kubera iki? Mbonaho Ferdinand ahagaze amubwira ngo egerayo, aha ni njye ugomba kuhahagarara. Kubera iki? Ntabwo nzi icyo Imana yampamagara, ntabwo ndi mu mwanya wanjye, ibindimo nibyo biri kunzumza. Ngaho nateje intambara muri worship team, ngaho nateje intambara hana. Kubera iki? Ibindimo si uko nanze abantu, si nuko nanze umurimo w'Imana, ariko kambivuge mu bundi buryo kugira ngo mubashe kubyumva. Buriya igikomere na bya bindi byose bikuboshye ntabwo ari cyo cyaha, ariko birangira bikujyanye mu byaha byinshi. Sinzirima munyumvise. Gukomereka na bya bindi wanyuzemo ntabwo ari icyaha, ariko utemereye Kristo ngo abigukize bizakujyana mu byaha byinshi. Ubone naje gutya nintangira kubwiriza amenyo yahekenye, utaye igifu kikurya. Kubera iki? Nguriya muntu w'amabinga bamuvanye he? Ariko mu by'ukuri si uko unyanze, ahubwo ni ikikurimo. Mbasetse gato, ngiraga mukuru wanjye n'ubu ndacyamugira. Iyo yabaga yasinze waramuhemukiraga akakubwira ngo nawe si wowe, ngo ni bene wanyu bagukoreramo. Waretse bene wanyu bagasohoka, Yesu akabagukiza, ukabasha kuba umukristo mwiza, ukabasha kuba cya giti cyatewe n'Uwiteka ngo kimuheshe icyubahiro. Ibyo Yesu agusaba ntabwo ari ibintu byinshi, aragusaba kubanza kumwemerera. Nicyo cyatumye atangaza ngo wowe urushye kandi uremerewe, ngwino unsange ndakuruhura. Ariko yongeraho irindi jambo ngo wemere kunyigiraho. Look at me and learn from me. Unyigireho. Niki dukwiye kwigira kuri Kristo? Yari umunyembabazi bavandi. Uzi imisumari kiri kumurya mu biganza, we ntiyategereje ngo n'igikomere kimara imyaka 20 n'ingaye. Imisumari kimurya yitegereje abamugiriraga nabi, arabwira se, avuga ati data we, ahantu nabatindi bo kugirirwa impuhwe, ndakwinginze ubabarire kuko batazi icyo bakora. Cyagusaba no kubabarira babandi bagize uruhare mu kubura aho wicaye uyu munsi, kuko nutababarira uzi ko uhinduka prisonnier wabo. Bo biryamira barya bagasinzira. Ubu ngubu bashobora no kuba bicaye imbere ya televiziyo, wowe uri kunungunika ubona n'uwo basuka vuga uti ariko barabatinduza ibintu badukoreye, kandi we yiryamira agasinzira. Byo mbabwira ni ibintu nzi. Umuntu yigeze atubabaza n'umugore wanjye, tumara nk'amezi 3 twarataye kiribwe mu mwuka, mu mubiri no mu tugera mu rugo, twagera mu rugo twabyibuka twese tukarira, nanjye nkarira kubera ikintu umuntu yari yadukoreye. Kubera ari umuntu twubahaga, turavuga ngo ntibizarangira, reka tujye gusenga, dufate amasengesho y'iminsi 3, tuva no muri Kigali yewe tujya gusenga, tubwira Imana ngo dufashe tumubabarire. Turamubabarira twumva rwose birarangiye, noneho duha imbaraga tujye kumureba. Rero tujya kumureba, tuwageze dusanga umujama hana habari y'icyo yadukoze. Twebwe tumaze igihe dupfa amezi 3 turira, umujama hana habari n'icyo yadukoreye. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mubabarire abanzi banyu, mubabarire ababagiriye nabi, mubasabire umugisha, kubera ko arabizi nutababarira ni wowe mbohe, ntabwo ari wa wundi. Mugabo umwe yaravuze ngo kutababarira ni ukurya uburozi ugategereza ko umwanzi wawe ari bupfe. Ninde uri bupfe se? Ni wari uburozi. Undi nawe aravuga ngo kutababarira ni ukwemerera umwanzi wawe atura mu mutima wawe kandi atakwishyura ubukode, akaba mu mutima wawe buri gihe. Ibaze nyine umuntu utuye mu mutima wawe, iyo yinanuye mu gitondo
uhita ubyukana umunyuka avuga uti babahanyuze ibintu badukoze, kuko ari inanuye atuye mu mutima wawe. hari utinanura ajya kwibrosa ugasanga niwe mujyanye, kubera ko wamwemereye gutura mu mutima wawe. ariko Yesu aravuga ngo nyigiraho ubabarire. Ikindi Yesu agukeneye ni kwihana rwose. Bya bindi bikuboshye ntuzabibatukaho umunsi utarabwira Yesu ngo mbabarira kuko nagenze inzira itariyo. Utaraca bugufi ngo wihane. Kandi reka mbabwire nakanga ngo nihane n'ibyaha wajyanywemo n'ibikomere byawe, kuko hari ukuntu abakristo twihumuriza tukavuga ngo ubwo namututse kubera ko nawe yigeze ankubita, buriya igitutsi cyanjye Imana iracyumva, ntabwo icyita icyaha. Oya muvandi, icyita icyaha. Icyaha cyose wagiyemo kubw'igikomere ntabwo Imana ireka kucyita icyaha. Niyo mpamvu ukwiye kubwira Imana ukayibwira ngo umbabarire, uriya muntu yarambabaje ndanamubabariye, ariko nanjye umbabarire uko nabyitwaye. Yesu ashimwe. Ntinyamagambo Yesu yavuze muri Matayo 5 ngo nujyana ituro ryawe ku gicaniro, wahagera ukahibukira ko hari umuntu mufite icyo mupfa, mbese umuntu wahemukiye, ibyo kubwiriza no kugira ngo tububiretse usubire mu rugo wikiranure n'uwo mugenzi wawe ngo ujye wabona ugaruka. Ariko ayo nandi magambo akomeye twazaganiraho ikindi gihe. Ariko Yesu atwereka ko kwihana, gusaba imbabazi ari ikintu cy'ingenzi mu rugendo rwacu rwo gukira. Cyanyuma rero ari nacyo tugiye guheraho dusenga, no gusuka umutima wawe ugasangiza Yesu bya bindi biri mu mutima wawe. Benshi dutekereza ko tuzagenda tukaryama imbere ya Yesu tukamubwira ngo urabizi narakomeretse nk'izi. Umugabo yasanze ku kidendezi, arabibona ko ari aho ngaho, aramubaza ati bitese ushaka gukira? Ndazana istwari zahena nyiranjye ati rwose urabona iyo marayika aje, ntabwo bakubajije ibya marayika, amakuru y'amateka ntabwo ariyo turimo, turi noneho mukiri mu mutima wawe. Ni igiki? Yesu ashaka ngo umusangize bya bindi biri mu mutima wawe. Uzahuye n'umumpumyi yitwa Baritolomayo, imaze gutaka iti yewe si umwami mwene Dawidi mbabarira, ngirira impuhwe. Yesu ati nibamuzane. Abantu bose bari bamubwiye ngo naceceke. Bamuzanye, Yesu yabonaga ko ari impumyi, aramubaza ngo urashaka ko nkugirirane? Mbese wowe urashaka ko Yesu akugirira ate muri uyu mugoroba? Nyuma yo kumva ibyo twavuze byose, niki wifuza ko Yesu agukore? Ese wowe ibyo agusaba witeguye kugira icyo ubikoraho? Ndagira ngo dufate akanya ko gusenga. Ufata akanya wibaze ngo ese aho ntabyo ndenzaho. Ufata akanya uvuge ngo ese nje ntabyo nkeneye gusabaho imbabazi. Ufata akanya wibaze ngo mbese nta muntu nkeneye kubabarira. Ufata akanya ubwire Yesu ngo Yesu we, dore bya bindi byandizaga, dore bya bindi byandazaga nicaye, dore bya bindi abantu bose batazi, ariko wowe uzi. Ariko wowe uzi. Reka mbikubwire, mbigusangize ubyakire, kuko waravuze ngo twese abarushye n'abaremerewe nituze tugusanga. Buriya uzi ko Imana igiye twemerera kuyigerageza. Niba utanemeye n'ibyo nkubwiye, gerageza Imana, uvuge ngo wa mugabo hari ibintu yavuze, nubwo ntabyemeye ngiye kukugerageza, nkora icyo yavuze, ubundi ngutegereze ndebe ibyo uzakora. Ndakubwiza ukuri, uzabona iyo Mana ikugirira neza. Kansabe worship team bazi imbere, hanyuma dufata akanya ko gusenga. Umite umukiza awe umvuko